None uyu muhanda ni uwa siko? Oya, ni uwa sogokuru wawe. Mana ngiye nibikira nkumbuye imbaraga, ugasa yari yarangengereje, wagira ngo ivamo litiro mu gitondo, kenga najya mbyibuha. Ibi nayo binyowe n'iki wihe, ariko nanjye nabahagurukiye kuko wandozewe ntiyakarabye. Nawe ubwo ubuzima urabusezeye wa gicucu. Byantwaye umuntu wazimennye umuhanda. Agashwingi. Ingemeri yose. Ubu navuga ko ziterwa n'iki ku Mana yanjye? Inkuru tuzihaza. Amaraso cyanyweye nka litiro enye zose, yego, nibaza impamvu nabyibuha muri izi ntumbi. Ariko ubwo nanjye umunsi ndabahagurukira, ngiye gutaha nambara ubusa, ndabashyira mu mazi ashyushye ku buryo uzongera kumva ngo bato kumuruma ni ikibazo gikomeye cyane, kugira ngo bato neza mwemera ibi bintu byo barabiroga kabisa. Se ko zibana imbere kibona, nimba ari uko cyabaye nk'igiti ziranduma n'imbinga, ariko kigura icyo mu murenge kiba hano.